Blaze Rwanda. Alo? Oui. Bite chérie? Gashirira amenyo wa mbwa we. Akosho ni iki cyakurakaje koko ku buryo urakara bigeze aha ngaha? Umve shi ntumbwire wangegereye wa mbwa we, ukora ibyo ukora nurangiza ugenda umbeshye ngo amafaranga urayohereza wa mbwa we y'umurizo mubi, uyahagarikisha ubutubuzi bwawe. Uzakishamo intambara yabaye, wakimaga ugugunyiriza kubera iki koko? Iyo ukima neza byari kugutwara iki? Iyo nyigugubirije si icyanjye. Akoshere nawe rwose ntukajya urakazwa n'ubusa, dore ahubwo kanzi nayengeze ngo nzu unyongeze, dore nubwo nawe kazana ikigali shishe wa mbwa uzana iki nkubwire. Akoshere nawe wirakazwa n'ubusa, dore n'iki n'iki. Ega chérie nawe urabiryoshya, reka nubwo uba wigira uko nguko nazi. Mpuye nawe iyo mboro y'igice nayikata noneho nkayimaraho yose. Akoshere basi. Amafaranga yanjye mba nakwiye ku gashino k'inkuba, ntuzigere unamenyera wanjye nayimbwa we. Chérie nase ubwo ngubwo koko tubigenza gute? Rega nanjye rega ntago aba ari njyewe, nta kuntu waha umuntu igituba ukigugunyiriza kuriya ngo akwishyure neza. Igituba ni icyanjye, ikintu cyatumye nyigungubiriza nasanze mbora yawe ari igice itamagije, ibi bituma nyigwa n'inkuba. Nose nicyo cyatumaga unyima kuriya, uriya mumotari si ibiceri yaguhaga, njye so ntabwo nari kuguha amafaranga nk'ayo yaguhaga. Nimba yarafite imboro ndende imagije ayimera ku gihe, ntumbwire wa mbwa we, nubwo ari igice cyanjye ni ibiceri byanjye naguhaga, wari kuma neza bikagira inzara, niyo mpamvu rero nanjye amafaranga nayafungishije. Akoshere nawe rwose. Amafaranga yanjye mba nabonye nyavunikiye kugira ngo nandaraze nange igituba cyanjye. Oya buriya wabonye ugira ngo nakorongoranye muhugira ngo buriya sinari kukwishyura, ariko buriya reka nkubwire. Umbwira iki? Wakagombye gushyiramo imiyaga ukakima neza nkakwishyura yose hamwe, hanyuma twarangiza tukinezeza nyine tu. Ubutubuzi bwawe wigeze umutubuzi, ngewe nguhereze igituba cyanjye nishimye, nujya umbeshya ngo wanjye amafaranga yanjye uyahagarike. Kiriya gituba ntabwo wakimaye wishimye, kuko iyo uza kuba wishimye wari kukima ukananyarira, ariko urame igituba ntunyarire. Ntimunyarire se we, nari kunyara utanyaje wa mabyiwe. Chérie nawe rwose nyine ntukajya urakazwa n'ubusa, dore buriya imboro yawe yanze kugeramo ngo nari kunyara ninyajije. Ariko chérie wumva nyine bimeze nko kurya pome, ariko nyine nawe dore ndaza basi uyu munsi dore unyongereye, sibyo? Reka nkubwire, ntugire ngo nuriya mukobwa warongoye ukamujyana, by'amafaranga yanjye azaguhagama. Nakubwiye ngo mba nakwiye ku gashino k'inkuba, nta mukino mu mafaranga yanjye. Hoya uriya ni igicucu, yari afite sida y'imisaraba ine, niyo mpamvu namwambuye. Ariko wowe rwose ubwo nanjye umusida wawe uzanye urumva ushaka kundongora nanjye ngo uwunsigemo. Reka nkubwire, wigize umutubuzi, amafaranga urambeshya ngo wayohereje wanyana y'imbwa we. Ariko chérie nayo nayohereje nuko wanyimye keya, ubu si ubu gusohoka imboro ireshya umusozi ngo warongoye wakwishyura koko? Nanjye niyo mpamvu nayishubije rega buriya. Tunabyumvikanye na neza ntanayagusubiza, ariko buriya chérie ntacyo numvikana nawe, uvugane nacyo nyine ngusubiza yawe, sibyo se? Umva nta kintu mvugana nawe, n'ubundi ukurinze ibishyimbo abakurinze imisuzi, jyana umushyuko wagufashe cya gihe uzongera ugufate. Ariko chérie nawe wakamaye witwerera n'ubundi dore ugiha n'abandi bose. Alo?